Inka ya Kirungu, Rubangurenge rwiminagawe. Rushengo rwashamayitawe ngo nishake ikinamba we. Nishaka ikinamba, irishakira uruzi we. Aye ayi, wararaye we, wararaye ayi baba we. Muraho neza mwamfura mwe, muraho mwe dutaramanye. Kadambura ikiganza, ndabizi data utaramije ntabwo umusuhuza. Uraho cyane. Ngajya kwa data mbanze mbenyereke mbereke uko umuhungu mugabwa mbere ndetse kandi yatambutse. Ubwo neza kumva hari ukomeza kwigimba, ariko da mbere yuko nza kuza kwinikiza umutahirano wa mbere wa kabiri wa murenza amase, ngira ngo ibyo urabizi. Mu rugo iwacu turavuga amashyengo nayo, ariko dawe ndirugira nka wa Faranswa Rugashayija wa Rutembya wa Nkomera yabo wa Kimano wa Ruhanda wa Rukazambuga Rutihunza rwa Sekamana wa Kambo wa Kamuga wa Cyaserukombe no ku ngoma y'ubwami. Ubwo urumva ko naje ndi umuhungu waje wikwije, ariko amashyi ni mu nda, ntabwo nakoratije nta n'ubu kandi naje namaganye ukamuntu ko numva ari umuryango wanjye wenyine. Niba mutazemera kuzakira ndazisubizayo, ntabwo nkoratije, ntabwo namaganye Kamonyi. Amashyi bambe, murakoze cyane. Mbarugorwera mu byimba rugana yicanira mu ndoyi, nakubonye ndakumenya. Murugeze n'amabugabo ruhimbira utamena kwa muryomana nk'imbamuye turagenda. Icyanamurimbimba cyarengera ingabo igisozi gikibinga abashumba tukaragira amabanga naganza kubangurira. Kuragira inka mbi ni ugutwaza abagabo impamba, kuragira imbi ni ugutwaza abagabo impamba, gutahana n'intsinzi bitera ubugabo. Izatanze isake kubika, zatanze isake kubika, izajya imbanyije ubugura mu gitondo zafashe minega miri wa rubungewe niyehe ngubu nashengeye ngahashengera ndabara ubimara ngabarwa mu nshangara shengera ndabara ubimbarira ngabarwa mu nshangara nagushoje ngahashengera ngaho cyo. Iyo ngimpinga ndakicara uganira, ndagacibwa amahembe singacibwa amagana, izuba y'amasozi yirize mu iriba rya kantebe intebe ingabo byara sinasina ibyara gajugaje ibyara musengo. Uzankingire nzagushyingira, ntuzantekere nzaguhekere, inge nzagushyingira umukobwa wanjye rwibutso utereka amata ku ruhimbi abahungu bakansuhuza buri gihe. Uzajya kwa ndetse uwa mugabo inge nzajya kwa data na mama, burya nawe yangabiye bucura bwa rukara. Izo nzikundira ko zikamirwa abakecuru zikabarera utubando, izakamirwa abasaza zikabarinda gususumira, zikamirwa abasore bakatwereka ubuvivi, izakamirwa inkumi zikazirinda kugumirwa. Iziwanyu nizihe wa mutahira? Nyirakababwiriza iwacu yamwereka nzibabwira amazina yazo, kuko burya nimara bikina zirimo igitara gitaje umukondo, umukobwa w'inyayo ikamutera kugubwa neza, zikabamo umukarukamirwa bakanga umukanga inka agasusuruka, zirimo na bihogo byiza byahaguje abatoya wangiriwe. Shaka nkundire ducutse. Komerezaho. Ijambo rije mu bikombe ziri mu ngambi nkadereza ubushumba bigo uye kuri ne batware bashimwe bakundika musemburo urukundo. Imfizi zawe nyisize zisize kandi nyiranye wonye umuhondo. Niye ndebo tinde bona karaho indimi ariko nawe ntibihebe Yesu akugabira. Data waje no nkundira nkwereke kwa data. Nkwereke kwa data wibwivuga wibwire batanazi dore n'ubundi wakiriwe. Ngaho ishongora. Uri ingeri ndetse kandi uri ingeri data, reka mbanze mbabwira amazina y'inka, ariko inka ngiye kubabwira si imwe. Rukataza yabuze uko yitandika yikubise amaso ati ni Nyirandushya. Ndekwe nawe ati "Iyi ni umugondoro umuhungu wanjye Kirenga." Ayikubise amaso araseka, aratangara cyane, ati "Data, nanjye iwaye masi nayikwa." Nuko ntangarira umwana, ndeka inka, ariko ndeba iy'amahembe maremare nyiratira Rutengera rukatazana Ndekwe. Bati uwavuga inka yavuga Ruganza. Reka tubanze tuvuge amazina y'inka wanzatsweho, maze reka mbabwire. Barambwira bati ngaho uwavuga inka yavuga Ruganza, nanjye ubwo reka nyite mbacanya canya Ndekwe, mbacanya canya muhaye ikizike inkundi rucyabura amahembe wirange, nkundi rutambuke gaya gucaniriye Ruganza, mbe Ruganza mu Buganza rukaburwa amahembe maremare. Che! Bayitatse amahembe maremare ya Kajuga yarukatsa nkoko. Uyikubise amaso arambura intoki, ati "Ndebera indende batijana, burya umugabo yagwiza." Dore ko bayiraje mu kukiranga ihabyuguruka kare, yatashye muziruhe muri ranganiye hatinda, bayitambagiza umurambi irambirwa amazi yamuhaza, ati ngaho wancaye urwunyunyu ntiyampindura. Reka mubwire umurazi muri abana ageze Buganza, baganziriza kare, batesha umutwe, batera umutavu. Uwa mbere ati "Ni Ruganza." Ndekwe ntiyaryishimira. Uwa kabiri ati "Yewe, ndakoresha umunwa wanjye, n'ubundi sinakoze tije." Uwa mbere ati "Iyi ni Ruganza." Ndekwe ntiyaryishimira. Uwa kabiri ati "Iyi ni Ruganza mu nkuku." Iranga irahakana. Haje undi ati "Iyi ni iya Ruganza, ikaba Ruganza mu ndende, ikagira amahembe maremare, ikagira umubyimba rubabaza mbere." Bayiratiye umunyanyanza, ati "Uwagabuye inka ntakanyagwe." Bukeye mu gitondo ibona umutanga ku marembo, atasi nzahatinda wangeriwe. Imaze kabiri utabona umwotsi, izinga umurizo. Maze bukeye mu gitondo yumva batongana, dore ko iziririza batongana, ivomerera kure umushumba, yitabana ingoga, ubwo ni njyewe ruga. Maze yitabana ingoga, ati "Witinya, yo ni amashoza y'inyagaruzi wandendewe." Umushumba yitabana ingoga, ati "Witinya, ni amashoza y'inyagaruzi wandendewe." Ubwo naze Ruganza ikaziririza umukobwa, ikaziririza umukobwa uyitinya umubyimba agashora kare, maze uwo ngo ntiyabyarira u Rwanda tariho, kandi ikazira umuhungu uyibona umubyimba agasangura, ati uwo nguwo ntiyabyarira u Rwanda. Maze dawe, reka ndaza gucutsa iy'amahembe maremare, iyi ikaba urukatsa rw'umuhungu. Ubwo nza kuza kuyicutsa, ariko ubanza unkundire nyakirire kuri iyi nkuyo amasho y'inka zawe. Uru ruhanga ntiruzira imigisha y'abakuru, unkundire kandi urukoremo uruhange mure. Urakoze cyane. Ahasigaye ubutaha, ariko dawe urankundiye umaye aya mazi. Reka kuko ndi umusore wikwije kandi wambaye ibituza birebire, bimwe bidatenebutse nka bimwe by'abashumba nabonye aha, unkundire uze kuza, nze kuza kudutwara utubintu. Umuntu nta musore ugenda kamwe ugendera kuri kamwe. Umushumba ni uwa mbere, uwa kabiri aba ari umurenze amase. Ndaza gusanga abandi mu rwuri. Maze turamubona. Ubwo yanjya kwa data ndishongora, nuko ndeye ubwo nuko ndacukije bakabarasirwa amasabani ngamvuga nyaruvangura by'abavuzi umuntu umaze kavana umugeni, ndavuga mugabo urabitinyamana ngomane intwari z'uruhande rwo rwa murima ntibageze kaba mu ruhumbi bana n'umwami wa rubanda mu ngoro nyakarwazi, bati nibayiratira amashyi imbendenzi n'inzego ibi bizayirangisha umubiri, iyo nkuba ikitwa rubuza kuniha, ntizirinda zaka umugambi umugenga amariza muguru azitaba induru. Maze dawe urabizi, iyo nzu iwacu ndaje ndisabye inenge inenga, ndaje ndisema inenge intore genderaga nyine ngerageze kambe. Oh, nkorere nkorere kuri iyi nkoni ukunde kandi nkorere muri uyu musaya. Urakunze umatumi umaye na ka kandi dawe yahoze avuga ngo ntabwo yakamwa karenzeho, ariko ibisa n'ibituku bihindura isura. Nanjye urankundiye ugasa umuntu agasa n'amazi yanjye ndetse n'isura yanjye, umaye agatandukanye n'isura. Ndaza kubivangavanga, n'ibyanga kuvangika mu nda ndaza kubisohora, inzira ibisohora n'imwe. Maze kandi mwamfura mwe, ndi umushumba ariko kandi nkaba n'umutahira n'umwisi, ntabwo nitwaza. Nararanganyije amaso aransanga hari abakobwa duhuje imisaya ndetse kandi n'imbavu ndende. Dawe uze kuza kunkundira muri abo bakobwa Ruganza naza kuzibaruka. Azaze maze ngire icyo nibwira. Urakoze cyane. Ubwo mbaye ntumiye ikamonyi mw'abakobwa mwe, ntimuzahere ku ziko. Ye, hanyuma rero nkundira nanjye kuko wishombe, nanjye nkundire mfate igitaramo. Ngaho ishongora, ishongora abamfura. Murakoze cyane. Data buje rero, murabizi ko ikirere gikunda inyenyeri, urubanza rugakunda abagabo. Ngo yakundanye n'umukobwa wacu, maze Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo rero mbere na mbere nkushyikirize iyi nkweyo, dore n'impunzi zose urwuri, hato rutazaca inka zanyu isiba mu mazi, ndabizi zirazigira. Harimo umukundo uzatuma abahungu banyu bakomeza gukunda abakobwa bacu, hakabamo n'umuhoro uzatuma abahungu banyu bakomeza guhorera abakobwa bacu. Ntabwo nagutoza rero kuzikoresha, data, byaba ari nko gusomeza amata amasambusa kandi kizira. Ahubwo ndagira ngo unkundire, databuja, nkushyikirize inkuyu. Dore nsubire mu rwuri zitambura zikaruma. Dore babimbwiye ukuri ngo ntawe utaramira iwanyu ngo ugende amara amata. Rero uza kubishima ubigenze uko byagakwiye. Dore umuhaye n'amata y'abashumba. Dore urakoze cyane, nyakugira Imana. Ye, nunkunda rero urankundira nkwibwire: nitwe Renatwe Norasi wa Kitegetsi cya Rutsinga rwa Matayo y'abigega byankuje. Erega n'inkubito y'imanzi yirusha amashagaga, yirusha ishashi y'imongo. Erega niyo ngenda najyaga kwivuga ibwami, baziga gutira inzego ngo banduruke kubera ko ndoguhanika. Ye, nuko rero barazemera zikanga izindi. Nanjye rero ntabwo nasubira mu rwuri ntakwatse uburenganzira, databuja. Ngira ngo maze nkwibwirire ngo ndebe unyurwe. Barayibwira bati mbe ahubwo ko itarataza wakurekura kwegera ute itinde kure, itarataza ifata umusozi Nyagahanga, itambaho zigeze mu marembo, n'umugore utwaye inkanda mu ntoki, agira ngo n'ipfundiko zibirage. Tumukunzura umutwara w'igisumbane, baragiye igisuzugure utariko. Muritonde tuyihe irabagirana, tuyihe ibyemberwa by'imiringa, tuyihe umwanzira mwirerera, tuyihe umwanzira mwirenza. Ntimugire ikibazo, uriya ni umurenza amase yahoza, kuko inka buriya ni amase yari arimo umutumamo. Hanyuma rero si byo ntindamo, ahubwo ndagira ngo ntasubira mu rwuri mbanze kwisabira witegereza urukara rwanjye rwahuruje amahanga n'ayo masoso yanjye ziritse neza, kubera ko ndi Umunyarwanda. Ubundi nkundire uruhu umugisha, nsubire mu rwuri zitambura zikarumanga. Hari n'umusaza wantumye ngo nakanga atware. Databuja, rero ntabwo nasubira mu rwuri ntavuze rya jambo nsoza. Fura, ntabwo nasoza nakwisabiye ngo nkwibwirire impanuro za nyuma nk'umutahira. Umugabo nyamugabo atinya inzara, niyo mpamvu ubona mfite twishe. Umugabo nyamugabo atinya inzara, inzara igatinya umutsima, umutsima ugatinya umuriro, umuriro ugatinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuko, umwuko ugatinya umugore, umugore agatinya guharikwa. Ntuzaduharikire umukobwa. Mpore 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 wararaye, mpore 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 we, mpore warara, mpore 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 we, mpore warara. Rekana kamama, ntugire ngo ndaka njye nzagukamira amata y'imararu, ngo nzagukamira amata y'imararu, ngo nzaguhingura urugamba rumaze kurema. Mpore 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 we, mpore warara, mpore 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 wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Murakoze cyane, murakagira Imana. Rero ndagira ngo nisabire bageni bacu Franka ndetse na Veronica.